None umukene ari kurya inkoko, hazaba hari ibintu bibiri bishoboka. Ashobora kuba arwaye, bari kumuyimuha ngo imwondore, cyangwa se iyo nkoko ikaba irwaye, yanze ko ipfa ubusa kugira ngo ipfe, aho kuyishyingura akavuga ati: "Fata n'ubundi yiriye." Icya kabiri, buriya abakene nibo bantu bonyine bafatwa n'amadayimoni. Jesus. Ni ukuri pe. None se wari wabona mu rusengero umuntu w'umukire waguye hasi bari kumwirukanamo amadayimoni? Biragoye. Ni abakene gusa, nibo bagwa, nibo birukanamo amadayimoni, ni abo ngabo. Simbabeshya ndi. Harimo n'ay'inzara. N'ay'inzara yose abamo. Icya gatatu, n'izi titles abakene tugira akoze noneho ziranangira: ba boss, perezida, nyakubahwa, murandirodi, nyiribyose, bagira amazina nyagasani, papa runaka. Utekereza ko umuntu ubizi ufite umwana witwa Jean de Dieu, ngo papa Jean de Dieu, ngo papa Mutuyimana, ngo papa nta mabyariro. Niba rero ibyo bintu bigira rwose bamutinda. Ese wari wumva umukire witwa papa runaka, Sina Gerard wenda, reka dufate ibyoroshye bya hano iwacu? Yego. Sina Gerard, hari umwana bamwitirira? Mbese ntiyabyara? Yego. Jeff Bezos, hari umwana bamwitirira? Perezida wacu ari kuvuga ngo ni papa runaka. Wenda rwose ntabwo ari mu bakire, wenda ni umupolitisiye, reka tubyihorere. Ariko icyo mba nababwira cyo, niba uzi ko bagutazira ibyubahiro cyangwa se wowe wumva ukeneye ibyubahiro, uracyari umutindi. Thank you, man. Ni ukuri kw'Imana.